Kiranga verisoma. Uburyo bacu umugani ngikibya cyo ndikiryohera umugeri. Oyo ubyinira umuro nta ruhuka ibyo ndabikora. Oyo n'ubundi utaza gaciro kamagura byinira bivuze. Yakabyinira inzoga. Ngo rero ugenda umwata. Se mu bya 40. 40. Kisuzuma iri ko birangije bundi gahunda itiba. Bihita bihuriramo nk'umudeho hene. Ahaha, guhera uyu munsi gukomeza rwose. Imyaka yose ndi umwana wo muri uru rugo. Umwana wo muri uru rugo se njye imbyare ndaye. Yewe akaga karagwira koko. Alo? Oui. Alo? Oui. Kiragutse amakuru? Ni meza. Ni meza? Ni meza. Kandi ndumva arabaye nka mwana urengwa akarenza nyina ukuguru. Uyu mugabo ni muzima gahu. Ndirandiro de wa mukobwa. Yamba. Yewe nagushakiye iseta nziza ngo ukora akazi ariko ntabwo uranyiyereka. Amafaranga ntabwo karaboneka. Ntabwo karaboneka se? Niko? Amafaranga abaye tsukura kiramwe kirayimije urarwaye bakujyana indera abone gukora kya mutugaritse apo aho usagi seta nziza hari akabari hari abanyamamodoka ni gutabona amafaranga uri igihone uramenye oh ah kiragutse uri mukuru nanye ndi mukuru yawe abagabo barabake urakora ejo na mugabo winda waje ambenwe tuzasukurese z'umweru amva da Ntabwo ari nyatsi ngiye yagiye kuza namuhaye gahunda neza mvuga ko ari bw'imi 62. Toka kure. Nyine twaramaniranye. Kuki munaniranye? Nasanze kintu ukagitara. Kuba dakaraba muhiri imbiri we yombaraga fukamunwa kuba cyangwa gukora amafaranga ndaye haruko harugo mugo mugomba kuvanga arahumura cyangwa aranuka. Uri muzima sha? Nga muhiri imbiri we ariye kukurongoza inkweto. Shobora ikibwa gusa. Okay, okay. Okay, ibyo tubyihoreye noneho wamukata utamukatira nge iminsi yanyu yageze ukwezi kwageze. Mama faranga yange rero. Cyase nkukuye kuri yo seta mbwira abantu tuzeza gukubita kumena umutwe uje gukorera hariza uje mu karambo. Wakwema amaboko mu mufuka. Warze mu masizi. Bashize none. Karamu kabarezi. Urama amafaranga cyangwa okay. Byose nje kubereka no nkoreza mu kiduruduru. Ndakubwiye ngo ngwino unyishyure amezi abiri urinda nagushakiye seta ukuye muri kirayimije ngo ujyana ahantu wazima ni wanga rikoreza mu kiduruduru hafi no kwa korode mvinjije ariko uri mu biki ufite seta nzima niko kete yakurira ngaha ako nkuyu oh my god aha nari ni seta kete ya niyawe ni muri zihenze n'izihe uri munini ufite seta nziza niko hari igiheka kete yakorera naho ngaho uri wowe kano kanya iseta nziza ni iyi okay uriza amafaranga rero attention umugabo namuguhaye ndabizi ko yafite kutarahambira ngo ugende inzu yishyura iki ko gisa gusa cyazana n'ubundi ni hahandi uzapfa byose bihwaniremo zana amafaranga umva mbese ni kimwe gikoma nta mugati ngiye kugira ngo nuko ninsetse wanja shwaho Okay, umugabo rero nagukoze muri cyuke mu maguru mashya nanyuza n'amafaranga yanjye. Umugabo uri kumamagara ndaje ndebe ko ahita yamera. Warakurongora namwumvise tumukibunda abantu babashyushye cyane. Indaya butwi. Bashize none. Banza umwitabirire umwitabe vuba vuba. Ngo umwitabe. Senze ngo ntakibura amafaranga. Ko buhera kuri ya samabuno n'amatama ya nayo inzovu. Kagira mu maso ya naho impyisi amabuno ameze nk'ibigega byo ku mashuri abara amafaranga gute. Nga mama gare boss kumubwira agenda amuronge ndeka tamama amafaranga sha ndeye ku boss katamama amafaranga aha uraho boss ko uraho neza makuru ki makuru ni meza uracyabasha se sha aracyagira kagongo kazima Ntabyo nta kibazo ndavuga mu rutiri rwongo mu rukenyerero harakomeye. Eh harakomeye cyane rwose. Waguye ikirakazi. Ntabwo ukora cyane. Se ntunze pe. Ufite udufaranga se? Ya amafaranga? Eh wenda hari imodoka ushaka ko tugura. Ntabwo ari imodoka wa muhiri imbiriwe.
hari ndaye ndarane eh iba baye umugabo kubipe ntiyana guhenda ntiyarenze mu 40 ariko ndambare ni minota 10 wenda bibaye ari kisaka Okay, kanza wewe nimero mimi message ugende ukora umuti oya muhe rwose ni ahandi nanze ko wayajyana hani kuko nawe ndabiza warananiranye. Cyangwa no tuvugane cyangwa usange hano sha. Murugo se no hazi? Enda ngwino. Waskora yatanga ndamwizera. Ugiye se waruri bugufi? Narende bugufi. Rero tugaba tugufi nkawo ngo dutunaritse ntugo wajya ngo tura ngo twikoreye ibumba. Tuba tuza akazi. Ay cyane. Nicyo nza kukubwira. Kirago tarago muzi. Ndamubona uriya mukobwa ufite amanyo wagira ngo nayi ngungu. Ya kirago tsinaga gica amafaranga menshi. Yasubiye inyuma neza neza. Kwari nk'ubuntu ra. Ukuntu afite ibitako ajyana amaguru y'inzoga. Sibyo? Afite umugituza nacyo wagira ngo ngo ni inkura. Ndayibona. None ibirwa byaraje imbere ya n'iby'imvubu. Turashize none ku murongo n'amafaranga make cyane 40. Bura ni bya verse. Namuca kisoko namukumurikira itunaritse. Mwijyana hano hazimara kawa. Ariko se buriya nta kuntu wari kugera ukamujyana nk'induba ko induba ariwo hari abantu bamake. Ubwo uvuze iki? Kugera ngo rwani saze n'ibinyugunyugu biva muri ya myana. Induba se wajyana umukobwa mwiza kuriya. Nyagasa, nuzo ibyo kurungura abantu ugenduba. Wapi? Ngo mu Rusanza rero mu ryarimbi ryuzuye niba ari. Ryuzuye hamwe huze. Yaho wajya ujya no mu rusororo hamwe hari guhura. Ariko no kwa nuzo kwa mu Senegal ngo babirimbi. Ariko aka gakinye ndushye bikabyara mu rugo. Bura wowe wakwaje ndurindushye ukiga ukimyaka ukimyakaga icyava mu kintu gahanda. Kikaba ari icyo ngicyo. Bura rero ngiye uko nkubwira. Ushaka imbya 40. Ugendere kiragutse. Ugende umukozi nkuri cyo cyo maguru mashya. Ntanyize umbwire. Ko Oye ubyinira umuro ntaruhuka ibyo ndabikora. Oye nubundi utaza gaciro kamagura ginira ibivuze. Yakabyinira inzoga. Ndicyo rwose. Karare. Uburyo bacumugari cyo cyo nikiryohera umugeri. Ngo rero ugende umwata. Se mu bya 40. Isuzumire ko birangije bone gahunda itiba. Bite bihuramo nk'umugeri uhende. Uragenda ukora akazi? Sha, uwo ndamucumbatira ndagasa. Sone bigo binesha umutwe ndo anayo mukanyira. Ndamugana kenya nabambira ibyo ababwira byari byari Ivase wikwirirwa umpamagara ngiye nizo Aha nibura ntureba se gira gutya rwose rambika hanga Kiranga ikize Nyishura nyino rinda nakodeshe ngo wese ndanziza shyira hano Aha Kiranga verisoma Aha guhera uyu munsi gukomeza rwose imyaka yose ndi umwana wo muri uru rugo Umwana wo muri uru rugo se ngiye imbyare ndaye Kararuganya umva uhereye uyu munsi ufate abakobwa bawe akazi twakoraga ugenda ari bugaha